abakurikiye Oraho Life Rwanda kuri YouTube channel yacu ayo Oraho Life Rwanda twongeye kubasuhuza nkuko mumaze kubimenyera twemejwe tuganira ku bintu bitandukanye imunsi n'ubundi ndi kumwe na muganga Wizede Donne ndetse na Samuel baramutse mute Donne no baramutse yego na mahoro ariko gripe ibicurane byabaye ikibazo dore nabyutse nambaye agapfukamunwa icyo nabonye ni ko abantu benshi batangiye kurwara ibicurane urumva nanjye byamfashe uko biri kose kubera ko ukuntu twakira abantu benshi abantu bari muri serivisi z'ubuvuzi buriya natwe tuba turi susceptible cyangwa se tuba dufite ibyago byo guhura n'uburwayi bumwe na bumwe nk'ubungubu bwandura kandura mu mwuka ibicurane rero ni inkorora menya twageze mu gihe cyabyo aho ibihe by'indwara runaka ewe ndabona nyine ka gripe karimo namwe nsinzi abo numvise bari gukororaho burya kuba ari umwanya w'igicurane tugomba gutangira kubirwanya no kugira abantu inama uko twakwirinda izi ndwara usibye gripe iri hose cyangwa ibicurane ariko ukivuga ibyo ngibyo yise njyana kintu banaganiraho muri uyu mwanya koko nyine nibyo nanjye nabonye abantu benshi bafite ama gripe abantu barimo barakorora abandi nyine barwaye ibyo bicurane ese ubundi byaba biterwa n'iki nibe tugezemo ese covid yagarutse bimeze bite aya sinzi ntago ari covid uko biri kose kuko indwara z'ibyorezo zigira uko zitangazwa na ministeri ifite mu nshingano ministeri y'ubuzima ariko ushobora no kuyirwara ikaba ari covid ntubimenye kubera yuko covid nayo ubwiza mu bwoko bw'ibicurane buriya ku isi uyu munsi mu bicurane byamenyekanye birimo amoko arenga 150 atandukanye y'ibicurane rero ubwo haniyongereyemo na covid-19 buriya ibicurane birimo amoko menshi ariko kubera ko imibiri yacu hari ibyo twamenyereye bisanzwe birimo mu turwara mu gihe runaka bigakira ukamererwa neza ukabyibagirwa ukazongera ukawabyandura abantu mu gihe runaka bakabyandura bikavurwa bigakira cyangwa niba nabyivuze ubudahangarwa bw'umubiri wabo bugashobora guhangana nabyo bagakira ariko buriya ibicurane ni indwara ikomeye buriya ni indwara mbi cyane kuko ni indwara y'ivirali ni indwara iterwa na virusi ni nayo mpamvu buriya covid-19 yaje ikaba igitangaza igahitana abantu ikaba icyorezo mpuzamahanga ikaba icyorezo ndengamipaka igakora skandali nyine igateza ibibazo bingana kuriya yaje ari ubwoko bw'ibicurane tutamenyereye ndavuga ngo umubiri yacu itari isanzwe imenyereye niyo mpamvu yaduhitanye buriya uyu munsi si igitangaza yuko abantu bashobora kuyandura ntibahitane nk'uko yabahitanaga mu minsi ya mbere kubera ko ubu imibiri yatangiye kumenya buriya bwoko bwa virusi ariko haje ubundi bwoko bushyashya nabwo bushobora kuza ari bubi cyane rero muri ayo moko arenga 150 y'amavirusi atera ibicurane yashobora kuvukamo ayandi buriya virusi ziravuka zigakura zigahinduka zikagenda zitera kandi ubukana butandukanye hari biba bidakomeye bidafite n'ikibazo biteje cyane umubiri ukabasha kubirwanya mu budahangarwa bwawo uko buzamuka mu mbaraga z'umubiri z'ubwirinzi bw'umubiri umubiri ukaba washobora guhangana n'ibyo bicurane ugakira ariko muri rusange ibicurane birakubita birahangayikisha birakubabaza bigutera umutwe ukumva umutwe wahiye ukumva inyama zirababara ukumva ufite umuriro ukumva wahakonje ahandi mbese ushobora kugira ibimenyetso byoroheje kugera ku bimenyetso bikomeye rero nta gitangaza yuko mu gukeka ko urwaye ibicurane ushobora no kurwariramo covid-19 ariko buriya ikiruta byose mu kanya turajya no kwisuzumisha twebwe nk'abantu bari imbere y'abantu benshi kugira ngo turebe niba nta atari ibicurane bidasanzwe ariko iyo ari ibisanzwe nyine turambara agapfukamunwa nk'uko ubirebye twazanye ubwirinzi dufite amahandi sanitayiza n'ubundi nk'ibisanzwe kwa muganga hanyuma turarya na ka vitamine C tunakomeza gufata ibintu bituma umubiri uzamura ubudahangarwa n'imbaraga zabwo mu kanya gatoya ejo bundi umuntu azaba ameze neza njyeweho ndabyizeye kuko niko bigenda Samuel nawe twagwaye ikaze mu kiganiro twari tuvuze ku bicurane ariko reka tubijyanire hamwe tuvuge ku ndwara z'ubuhumekero cyangwa se indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero ubundi biba byagenze gute kugira ngo umuntu abe yarwariye gripe iyo nkorora cyangwa se n'indwara zindi zishobora gufata n'ibihaha ubundi indwara z'ubuhumekero ziterwa n'iki
murakoze cyane bakurikiye horaho ifunda basuje cyane ubundi indwara zifata imyanya y'ubuhumekero ni indwara zisa igihe kimwe na kimwe ugasanga nko mu gihe turimo turava muri season imwe ikirima igenda ihinduka ubugenda usanga hari ukuntu n'ubundi n'ikirere nacyo kigenda gihinduka bigatuma hari ukuntu abantu bahura n'imyuka cyangwa se n'amavumbi cyangwa ikintu murabona nk'ubu ngubu twari turimo tuva mu gihe cy'imvura turimo turinjira mu gihe cy'izuba rikomeye haba harimo harabaho guhindagurika kw'ikirere bijya bigira ingaruka zimwe na zimwe ku bantu cyane cyane bafite ubwirinzi buke bw'umubiri icyo ni kimwe ikindi gishobora gutera indwara zifata mu myanya y'ubuhumekero ni nko kuba wenda wahuye n'abantu n'ubundi bazifite bigahurirana n'uko wowe ufite ubwirinzi buke bw'umubiri ukaba mwakwanduzanya rero ubundi cyane cyane tugendeye ku bicurane hari igihe usanga kugira ngo umuntu arware aba habayeho kwanduzanya hari uburyo virusi itera ibicurane izwi nka influenza virus ishobora guhumeka ufite iyo virusi ugasanga njyewe ndayanduye biturutse ku kuba habayeho kuba hari uburyo umwuka wenda wakuvuyeho ukataruka unzaho ariko wenduka bikaba n'ibyago navuga ko ari ibyago ukaba wahita winjira mu myanya nk'amazuru cyangwa mu kanwa ugasanga hari ukuntu habayeho kwanduzanya ariko nanone byakubitana n'uko nawe ubwawe wari ufite ubwirinzi buke bw'umubiri ugasanga abayeho guhita habaho kwanduzanya rero mu buryo bwo kwandura izi ndwara zifata mu myanya y'ubuhumekero twabifata mu buryo bubiri haba ari uburyo bwo kuba ikirere kirimo kirahindagurika hakaba n'uburyo bwo kuba wenda wahuye n'umuntu usanze urwaye ubwo burwayi bufata mu myanya y'ubuhumekero ugasanga habayeho kuba influenza virus yava ku muntu umwe igiye ku wundi binyuze mu macandwe ugasanga habayeho kwanduzanya ubwo burwayi hari igihe tuve nk'ibicurane kubera imihindagurikire y'ikirere ubu turi mu mikamuko y'igishanga izuba ritangiye kuba ryinshi buriya mu mukungugu kubona umukungugu utumuka haba harimo amamikorobe atandukanye haba harimo n'izi bitunu buriya haba harimo izo influenza haba harimo izi flu viruses zitandukanye haba harimo mikorobe zitandukanye rero burya iyo utarwaye si uko utanduye ushobora kuba ufite ibindi wanduye ariko umubiri wawe ukabasha kubitsinda noneho ntubirware ubudahangarwa bwacu rero bugenda buhura nyine n'izo challenges nyinshi ku buryo umuntu kanaka yitsamuye nawe umwuka we wagiye nyine nk'uko yabivugaga muganga Samuel uritsamuye urimyiye bivuga ngo utwo tudroplets utwo tuntu dusimbuka tuvuye mu mazuru tuvuye mu macandwe mu kanwa kawe muri ayo matembabuzi aturutse muri ibyo bice by'ubuhumekero byawe turaspreadinga mu muyaga ubu ngubu nitsamuye hari utugenda umuyaga rero dutwara utujyana anyway dushobora nawe kuruhukira mu mazuru yawe mu kanwa kawe ku ntoki gukora ahantu runaka se twaguye nawe ukikora ku mazuru ku munwa n'ahandi turinjira tuba turimo za virusi nyinshi iyo tugeze rero dushakisha ukuntu tubaho niyo bwa budahangarwa bwawe bufite imbaraga zihagije z'uko dutsinda ntabwo urwara ushobora no kurwara akanya gatoya ugahita ukira ariko umubiri wawe ushobora kugira intege nkeya biturutse ku zindi mpamvu nyinshi zitandukanye kuba n'ubundi umubiri wawe uba vulnerable ku bwoko bw'ibicurane runaka za influenza nk'izo yatubwiye ashobora no kuza ubundi bwoko nk'uko hazaga covid-19 then zikagutera flu zikagutera cold ibicurane inkorora hanyuma umubiri wawe ugatangira kugenda usa nk'ugira za ntege nkeya ariko muri rusange ibicurane dusa nk'aho tubimenyereye mu gihe runaka bisa nk'ibiri periodic muri iki gihe ibicurane bibaho mu gihe cy'ubukonje mu gihe harimo kutuva muri bwa bukonje bw'imvura turi kwinjira mu gihe cy'izuba kubera iki kubera nyine za mpamvu zose z'imihindagurikire y'ikirere ibyo rero ibicurane birababaza biraryana ku buryo utaranabimenyereye burya byanakwica iyo ubonye bikabije ni byiza kwihutira nanone gufata kujya kwa muganga iyo bidakabije cyane nanone ni ngombwa kwihutira gukoresha ingamba zigufasha kwirinda ingaruka zabyo kuko ushobora kugira nk'umuriro mwinshi
ushobora gufungana neza neza bikakujyana ku zindi ndwara zirimo nk'umusonga. Uwo musonga rero ushobora kukugwa nabi ukakumerera nabi. Rero turi kuganira kugira ngo nyine tubabwire ngo wakora iki nkanjye nyine numva nabi urwaye icurane. Abo mu gitondo nabyutse mvuguta intusi. Uwa rwose babona bimwe mu byo tubona iwacu hafi ku misozi yose y'u Rwanda ushobora kuhasanga intusi. Intusi rero buriya ni umuti ukomeye nyine intusi zita eucalyptus. Ni umuti uri très efficace ku ma infection cyangwa affection bronchique cyangwa se kuri izo ndwara zo mu nzira z'ubuhumekero kubera yuko zikora umurimo ukomeye ushobora kuzifashisha mu buryo bwa infusion cyangwa niho gushyira mu mazi, guteka mu mazi, ushobora gukoresha ibyo bita essence ou essentiel ziba zarateguwe zigacuruzwa mu mafarumasi cyangwa ukaba wakoresha uburyo bwo kwiyuka vapeur hari uburyo bwo kwiyuka busanzwe bwa gakondo ushobora gushyira mu isafuriya ugashyiramo amazi ugateka ukiyuka hanyuma ushobora no kujya mu gasauna bikagabanya bya bibazo buriya iyo warwaye ucurane hari ku bantu batararwaye ucurane ntiyabimenya ariko iyo wabirwaye nkanjye bifite ukuntu uba wiyumva abantu bumva umutwe uremereye wumva inyama ubabara mu nyama hose ukagira ngo bagukubise ikindi umuriro ushobora kuzamukaho kumva wanacitse intege icyo gihe rero iyo wiyutse ufata ingano runaka nko ku mashyi ibibabi by'intusi ugashyira nko mu isafuriya cyangwa mu kindi kintu utekeramo ukongeramo amazi ugacanira iyo bimaze gutogota rero bitangiye gutabura kubirindura ukura ku mashyiga urumva wapfundikiye hanyuma ukikavaringa ugashyiraho ushobora gushyiraho ukoresha yenda nk'igitambaro kinini ushobora gukoresha ikiringiti ushobora gukoresha ishuka ku buryo gikavaringa cya kintu wari watekeyemo nawe ubwawe ku buryo wa mwuka ukuzamukamo iyo wakuyemo igice cyo hejuru aba ari byiza cyane kubera ko bituma urumva za ndwara zo mu nzira z'ubuhumekero ibicurane z'inkorora igituza kiba cyabaye nk'igifunganye urumva ufunganye umazuru wumva hari gufungana ntago inzira z'ubuhumekero ziba zifunguye neza ntago ziba zizibye ibyo rero ubundi babyita amaspasme izo nyama kubera ya virusi iba yagiyeyo ituma habaho gukora nabi hagatangira kubaho amasekresiyo cyangwa se gukorwa kw'ibimwira n'ibicurane bikomeye bifunga za nzira none inyama zigatangira kugira ibintu bimeze nka spasm zigasa nk'izifungana bwa bukonje bugasa nk'ubugufunze rero iyo uri kwiyuka ka gashyuhe kazamuka karimo za huile essentielle za bya bimera cyane cyane nk'inturusi bifungura cyangwa se bikarerasha bikorohereza za nyama kugumya zinaniwe icyo gihe babyita rero ziba zibaye antispasmodique zikagwa n'icyo bita soothing umva uruhutse ukumva uri guhumeka neza ugacira ugakorora ntibigumye kugufungafunga ibyo rero ni propriete nziza ushobora gusanga mu giti cy'intusi mu mababi yayo yewe bigatuma wumva uguwe neza ukumva ubaye sedative ukumva uraruhutse ariko si ibyo gusa buriya zifitemo nyine intusi n'ubushobozi bwo kuba antibiotique na antiseptique kandi zikaba bronchodilatrice ni ukuvuga ngo zifungura ya nzira y'ubuhumekero ukumva uri guhumeka neza niyo mpamvu ndi gutanga ikiganiro iyo mba ntakoze ubu buryo bwo kwiyuka nshobora kuba ndi gufungana ndi kwitsamura cyane amaso yatukuye umutwe wamenetse nta mbaraga ariko urumva mfite imbaraga ntiwamenya ko ndwaye kubera iki kubera ko nakoresheje intusi ikindi dore naguze n'utuvitamine hano dufite vitamine C muri Horaho Life batanga bacuruza vitamine C ni ingenzi cyane mu gihe hariho ikibazo cy'ibicurane inkorora iyo ukoresheje ikizamura bwa budahangarwa bwawe umubiri wawe ugashobora kwiyubaka mu budahangarwa bityo ugakira vuba kandi umubiri wawe ukabasha kwirinda ibicurane ahari muganga Samuel mu bujyanye n'imirire nk'umunitritionist yatubwira akamaro ka vitamine C ni ingenzi cyane ngewe narayisomye nabonye ari ingenzi cyane ku bantu bafite ibibazo kandi iyo uyinyweye nanjye iyo maze kukanywa kanini kamwe mu gitondo saa tanu nimugoroba gihita numva meze neza ubu nanyweye kamwe numva ndi strong I'm sober mfite imbaraga kabisa muganga Gezen yaratubwiye gukoresha intusi nka bumwe mu buryo bwo kuba wakwifashisha ukabasha kudakomeza gufungana ndetse na vitamine C nawe uratubwire ubundi buryo nyine unakoresha kuko ni ikibazo abantu baba bahura nacyo cyane muri ibi bihe benshi bafite ikibazo cya gripe ibyo bicurane ni iki bakifashisha iki murakoze cyane ubundi umuntu
ufite ibibazo by'indwara zo mu buhumekero cyangwa se by'umwihariko ibicurane, abagomba gukora siporo akarya indyo yuzuye. Iyo bavuze indyo yuzuye haba harimo igifite ibice bitandukanye, ariko ibyo turi buze kwibandaho ni ibi bikurikira: kuba afite indyo ye ikize ku mavitamine n'imyunyungugu. Tugiye kureba by'umwihariko kuri vitamine C. Ubundi vitamine C ni vitamine izwiho cyane kuzamura ubwirinzi bw'umubiri. Ubundi iyo umubiri wumva, iyo umuntu arwaye ibicurane kumva hari ubushyuhe bwazamutse mu mubiri, temperature yazamutse, byaturutse ku ki? Ubundi umubiri uba urimo urirwanaho, abasirikare b'umubiri barwana. Uko bagenda barwana rero niko n'ubundi umubiri usa nk'aho ushyuha, kuko urimo urakorerwamo imirimo isa nk'aho iremereye kandi myinshi irimo irakorwa n'abasirikare b'umubiri. Rero umuntu ufite ikibazo cy'ibicurane n'indwara zo mu myanya y'ubuhumekero muri rusange akeneye vitamine C. Impamvu ya vitamine C twari tumaze kuyivuga ni ukugira ngo ubwirinzi bw'umubiri bugire imbaraga, bubashe kurwana kugira ngo wa muntu abashe kuba yakira. Si ibyo gusa kandi, hari n'indyo ishobora kurya ikize ku bintu bimwe na bimwe biba bishobora kuba byamufasha. Harimo nk'ibyubaka umubiri kugira ngo wongere wubakike neza, wongere ugire imbaraga. Mu mbuto zikize cyane ku mavitamine C twavugamo nk'inkeri, twavugamo nk'indimu, twavugamo nk'amaronji, twavugamo nk'ibinyomoro. Biriya byose bikize kuri vitamine C zishobora gutuma umubiri ugira imbaraga mu buryo bukomeye cyane. Kandi tunagira inama abantu bose bagira icyo kibazo yuko bagana Horaho Life tukabahereza vitamine C imeze neza cyane. Vitamine C ituma umubiri wongera kuzamura ubwirinzi bw'umubiri ku kigero cyo hejuru, kugira ngo babashe kuba bakira ku burwayi mu gihe gitoya, bitababujije akazi kabo, bitababujije kwikomereza imirimo yabo ya buri munsi. Kuko hari abantu bajya bagira ibibazo byo kurwara ibicurane cyangwa ubundi burwayi bwo mu myanya y'ubuhumekero, ugasanga bicaye iminsi irenga itanu, akazi karapfa iki. Ariko uramutse ufashe vitamine C irakongerera imbaraga z'umubiri, ubashe kugira imbaraga zikomeye cyane. Noneho usubire mu kazi kawe ntihagire ikintu gipfa. Ikindi twabagiraho inama, twatangiye tuvuga kuri siporo, ariko kandi ushobora no gukoresha n'amatangawizi. Muganga yatangiye atubwira gukoresha inturusu, ariko kandi na tangawizi nayo ishobora kubafasha, kuko buriya icyo umuntu aba akeneye muri kiriya gihe cyo kuba arwaye ibicurane, haba habayeho n'ama inflammation mu myanya itwara umwuka. Rimwe na rimwe hari abantu barwara ibicurane ugasanga habayeho kunanirwa guhumeka, bagahumeka bigoranye. Ariko baramutse bafashe ino vitamine C bagafata, bagakoresha ubwo buryo bwo kwiyuka, bagakoresha amatangawizi, birabafasha gutuma imyanya yica mu mwuka ifunguka, umwuka wongera utembere neza, yaba mikasi ya bya bimyira bigabanuke, umuntu yisubirire mu kazi ke ka buri munsi. Murakoze. Buriya hari igihe muri Covid abantu bavuga kwiyuka, noneho akagenda agafata nk'intusi yuzuye nk'igisafuriya kinini, ruba agakubitamo amazi aho ngaho akarundamo, ubundi agacanira, ubundi akiyorosa. Abantu umuntu yashobora kubura umwuka ku buryo yanapfa, ahubwo agapfa mbere y'indwara yakamwishe. Ibintu tuba tubabwira, inama tuba tubagira, ntabwo nk'uko tubivuga gukoresha ibintu birenze urugero, ntabwo ari byo. Ibintu byose bigira prescription. Nabwiye mu kwiyuka ugomba gukoresha intusi ziringaniye, kuko intusi zifitemo substance nyine iri mikorotike iri butume uri bututubikane, uri bufunguke, uri bubashe gucira, uri bubashe gukorora, uri ya maspasme ari buveho. Ariko ya ma essence iyo abaye menshi ageze ari muri za propriete nyine zigize za ntusi, byayo babiri intusi uko bicaniriye, n'ugira byinshi ushobora kugira nk'isereri. Niyo mpamvu ugomba gukoresha quantité ikwiye.
uvuga ngo mwabibonye ndi buze kubibereka ukoresha nibura nk'amashyi nk'abiri ibiba by'intuse nkuyarenze igi wundi urushyira umwe rurahagije abiri iyo urengeje atatu rero ubugiye gukora ibintu byinshi uvuga ngo urumva ubwo bushyuhe ushobora kuba bwinshi ukabutera isereri ukumva ucitse intege kuvuza umwuka kubera ko ukoresheje ibintu byinshi n'umwanya munini kandi ugomba kubikora ubundi mu gihe kitarenze iminota 30 niyo myinshi hagati y'iminota ubundi 5 na 15 biba bihagije 20-30 ukarekeraho cyane cyane mu gihe urwaye kuko n'ubundi mu nzira z'ubuhumekero bwawe wari wafunganye ntabwo washobora gukura umwuka neza ufite ibindi bibazo byo mu bihaha ufitemo nk'ibyo bita za pneumonia ufitemo za emphysema ufitemo za bronchitis ubwo bwoko bw'indwara zindi iyo ufite ni na byiza kujya kwa muganga muri rusange hano turi kubabwira ku burwayi bworoheje bw'ibicurane n'inkorora aho ngaho sinangombwa burya kwiri gufata imiti myinshi cyane ushobora kurya neza nkuko muganga yabitugiragamo inama ni ukugerageza kurya amafunguro nyine ari bubonekemo za vitamine C zihagije tugafata amafunguro kenshi ari budufashe gusukura umubiri kuko umubiri nanone ukeneye ko cleaning ukora detoxification kuko zino virusi zitera imyanda myinshi mu mubiri niyo mpamvu nyine ujya kubona ukabona wagize ibicurane wakwitsa mu rukabona utaye hariya ubwoko bw'imyira bidasa neza byinshi bigufungafunga iyo nyine aba ari imyanda tuba dukeneye rero kurya pretty food ni ukuvuga ibiryo cyangwa amafunguro afite intungamubiri nziza zihagije kandi nanone adufasha gukura imyanda mu mubiri aha ngaha rero ntabwo twakubwira ngo icyo gihe urarya inyama nyinshi oya inyama ni amaproteyine ziba zifitemo n'ibinure n'iki iyo ubiriye ibyo byongera umwanda ahubwo ngo turakubwira ngo unywa herbal teas ku kigero gikwiye gihagije herbal tea ushobora kunywamo buriya n'icyayi cy'intusi nk'ubu nakanyweye itasi y'icyayi cy'intusi ni icyayi kiraryoha ariko ushyiramo quantité ntoya nk'uko nababwiye intusi ushobora guteka nk'ibibabi bitatu bibiri bitarenze bitanu mu litiro cyangwa mu gice cy'ilitiro y'amazi kugira ngo bitagira gute bitaba byinshi kuko iyo urengeje dose ku ntusi ntusi igutera tugira ikintu kimeze nka ugira isesemiyi ushobora kugwa nabi mu nda ushobora kugira ibibazo ukumva ubaye nk'ugize ikibazo cy'impyiko ukagira amakorike ukumva uguwe nabi rero ugomba gukoresha quantité iringaniye si dosage ntago yemewe rwose ugomba gukoresha nibura grammes zitarenze 30 turacyakomeje kuganira kandi turimo turashaka kugira ngo dusobanukirwe cyangwa se dufashe n'abantu ukuntu bakirinda gripe yarari cyunganira Samuel tubwira uko twabigenza uko twahangana n'iyi gripe Samuel wari watubwiye ku mavitamine C utubwira kuri siporo tangawizi ikindi mishya umuntu yakora mu by'ukuri umuntu ufite ikibazo cy'icyo bicurane cyangwa se gripe agomba kwiyitaho mu buryo burenze cyangwa se mu buryo bwisumbuye uko yiyitaga ari muzima birumvikana kuko umubiri wahinduye imikorere yawo muri uko guhinduka kw'imikorere y'umubiri rero ahangaha umuntu aba akeneye n'amazi ahagije mu mubiri kuko imirimo ibirimo iraberamo iba yatumye n'ubundi umubiri usa nkaho ukoresha imbaraga nyinshi ukeneye amazi ukeneye iki rero hari ibyo agomba kwirinda ahubwo akaba yabisimbuza amazi kuko uzumva n'abantu benshi n'urugero bafite ibibazo by'ibicurane hari bo mushobora kuzaganira ukaza ukumva bakubwira ko baba bafite inyota cyane uba bashaka kunywa hariya rero ni icyitonderwa hari ibyo baba bemerewe kunywa cyane nk'amazi kuko umubiri uba ukeneye amazi bitewe n'ibikorwa urimo urakora urakoresha imbaraga nyinshi urwirwanaho ariko hari n'ibindi batemerewe kuba banywa muri icyo gihe bafite ibibazo by'uburwayi bwo mu myanya y'ubuhumekero by'umwihariko gripe cyangwa se ibicurane hari nk'ibintu bikize kuri kumunyu uyu nguyu usanzwe ariko mu buryo buri shimike ni ibintu bikize kuri sodiyumu cyane aha ngaha baba bagomba kubigabanya kuko umunyu uri mu bintu bituma n'ubundi umubiri usa nkaho ugira ubuke bw'amazi muri mu gihe ufite umunyu mwinshi mu mubiri amazi nayo asa nkaho agabanuka ikindi ni ukwirinda ibintu birimo alukoro nyinshi nabyo bakabigabanya kuko uko unywa alukoro nyinshi niko bigusaba n'ubundi buri kanya kujya
kujya kwihagarika kuko ihagarika n'amazi abasohoka aho ngaho biba biri ngombwa ngo use nka kugaba use muri icyo gihe ugabanye ibirimo alukoro nyinshi kindi n'ukugabanya ibintu birimo ikawa abantu bakunda Nescafe nkanje nabandi wenda badukurikiye arabayikunda ariko muri mu gihe wumva ufite ikibazo cy'uburwayi bwo mu myanya y'ubuhumekero by'umwihariko gripe bicurane ugomba kugabanya ingano y'ikawa wafataga kugira ngo ubashe kubungabunga ubuzima bwawe amazi akomeza gume ku kigero ariko nanone ugire nandi wongera mu mubiri utubwiye ku bintu birimo alcoro cyangwa se n'ibyo sodium ariko okay alcoro yo abantu bahita babyumva neza kuko wenda umuntu ashobora gutekereza inzoga ashobora gutekereza n'ibindi bintu akuse nk'ibintu birimo iyo sodium nk'ibikibaye kuko abantu banywa amaji abantu banywa amazi yaremewe ariko abenshi abantu benshi iyo batanywa amazi banywa amaji seji hari zaba zifite ikibazo mu byukuri hari ibintu byinshi bishobora kuba bikize cyangwa se bifite sodium nyinshi bishobora kuba byaba imbogamizi ku muntu uri gushaka gukira vuba ibicurane gripe iki gufata ibiryo ukaba washyiramo umunyu mwinshi buriya ntabwo biba byiza cyane ku muntu urimo urashaka kubungabunga ubuzima bwe mu gihe arwaye gripe by'umwihariko amaji yo hari ikigero buriya cyashyizweho cy'ikigero cya sodium bitagomba kurenga mu quantité ya sodium bitagomba kurenga muri ayo maji aba yakozwe kugira ngo abe yubahirije ibipimo mpuzamahanga hari ibipimo runaka bya sodium biba bitagomba kurenga ikindi ahubwo ibintu bifite isukari nyinshi nabyo ntago baba babyemerewe impamvu yabyo ni impamvu twasobanuye nuko bituma ujya usa nkaho usohora amazi menshi urajya kuri kwihagarika buri kanya amazi arakomeza aba make agabanuka mu mubiri rero impamvu yabyo cyangwa se ubuhanga buri inyuma yabyo ni uko ari ibintu biba bishobora gutuma umubiri wagira ubuke bw'amazi binyuze mu kuba wajya kwihagarika bikaba byatuma n'ubundi amazi asa nkaho agabanuka bitewe na ya sodium nyinshi cyangwa se n'isukari nyinshi y'amaji y'abayose isukari nyinshi bikaba byatuma amazi asa nk'ikipimo cy'amazi mu mubiri kigabanuka cyane ubundi ku muntu urwaye cyane cyane izi ndwara zica umubiri intege kuko zihangana n'ubudahangarwa bwe nuvuga ngo ziza zihungabanya ubudahangarwa umubiri ntabwo ukeneye ku ibindi bintu bikabura uvuga ngo ya sodium nyinshi sodium ituma habaho icyo bita water retention ituma umubiri usa nk'ugumana amazi yiteka mu mubiri kandi dufite umuntu warwaye ibicurane yarwaye ibicurane n'ubundi akeneye ubundi kwimyira akeneye gusohora umwuka mubi akinjiza umwuka mwiza none yafunganye ubwo rero ntabwo dukeneye ya sodium nyinshi ibintu birimo sodium nyinshi yabibabwiye hari ibiryo cyane cyane ibiryo byinshi bikorerwa burya mu nganda nubwo batubwira ngo inganda zabiregiretinze hari amabwiriza mpuzamahanga nyine arahari ariko ayo mafunguro menshi kugira ngo abashe kubaho ibyo bintu kugira ngo abashe kubikika igihe kinini usanga byongerwamo imyunyu myinshi nyine bikaba biri kuri standard bari bwemere kuko nta kundi abantu bakeneye kurya kandi kugira ngo ubone ibintu biri fresh buri gihe ntabwo byoroshye kubibona ku masoko mpuzamahanga niyo mpamvu hano ibitabo by'ubuzima yewe na experience dufite kandi by'ukuri niko abantu bafite bene ubwo burwayi bakeneye kurya ibintu biri fresh amazi ari fresh ni ukuvuga ngo amazi adakonjeshejwe kandi nibura aho kugira ngo akonjeshwe wayashyushye yaba ari akazuyazi aho kugira ngo aba akonje avuye muri firigo abantu bakeneye kunywa amazi ahagije kuko umubiri we nyine uri mu kazi kenshi uri mu kurwana na virusi ukeneye herbal teas nababwiraga nyine icyayi cy'intusi kuko twakoresha amagarama makeya hagati nibura y'amagarama 20-30 muri litiro imwe ni nk'ibibabi bitarenze ubundi bitatu by'intusi ukabicanira mu mazi ukinywera uko byagenda kose biragufasha kuko ya herbal teas cleaning zikora icyo bita detoxification
detoxification bivuga gukoza cyangwa se gukura imyanda mu mubiri. Ubundi buri ino zifite ubushobozi akenshi iyo tuzibara ntitubikeka. Uzibaza impamvu bayitera mu gishanga ahantu runaka ari amazi menshi kayakamura. No mu mubiri intusi cyangwa se icyayi cy'intusi haboti yewe n'amakara wayanywe afite ubushobozi bwo gukamura toxins ziri mu mubiri ziri mu mara zikayafata za toxins zikazisohora mu myanda. Niyo mpamvu ibiba by'intusi biri recommande mu gitabo cy'ama plant medicinale. Usanga biba by'intusi bikoreshwa nyine muri mu kuvura abantu bafite ibibazo byo mu nzira z'ubuhumekero no mu kubarinda izo ndwara cyane cyane bakoresha iyo herbal tea ikora cleaning ikora detoxification ariko siyo yonyine ushobora gukora juice ziri fresh ntushyiremo ya masukari kuko mu biganiro byacu twabwiye yuko imbuto ubwazo zifitemo isukari nziza umubiri ukeneye bita fructose kandi idafite ingaruka mbi ku mubiri. Si byiza rero ku murwayi ufite izi ndwara z'inkora n'ibicurane gukoresha amaji ubwo yongerimo amasukari aho gukora ya ji iri fresh ukayinywa kandi ikiri fresh ntuyibika umwanya munini ntuyirazi ukayinywa nibura inshuro eshatu cyangwa enye ku munsi. Ushobora gukora rero ji ya lemon, lemon ni indimu. Ushobora gukora ji ya maronji orange. Ushobora gukora ji yama grapefruits. Grape ni mizabibu, buri mizabibu ni myiza cyane zamura imbaraga na antioxidant igabanya imyanda mu mubiri. Ushobora gukora na ji y'ibindi nka carotte, ushobora gukora ji y'imbuto zitandukanye n'imboga, amapotage kugira ngo wirinde cyane uzamura ubudahangarwa bw'umubiri wacu ariko wirinda no kongera imyanda mu mubiri. Kuko izi fresh juice zituma umubiri wongera kushyira kugira imbaraga. Nawe tubyumve mu ya fresh juice uhita wumvuguwe neza ukumva nkungu hari akazuba ukanywa aka fresh juice warangiza ukiruhukira ukabuza kubona n'umwanya ukanywa amazi ahagije igihe cyose ufite inyota wanywa aka ji inshuro eshatu cyangwa enye ku munsi udutasi tune birabure nka bine nibura mililitiro ubwo ni ijana na mirongo itanu gukuba kane cyangwa gatanu nta kibazo upfa kutongera amasukari. Hanyuma se ushobora no gukora agasiporo koroheje mu bintu tugomba kwirinda mu gihe turwaye ibicurane harimo kwirinda kunaniza umubiri no kwirinda kunaniza ubwonko kugira ngo umubiri wacu ubone imbaraga zo kugira gute zo gukliniinga zo guhangana na ya virusi zo kuyitsinda. Ariko nanone tugomba kwirinda guhera mu buriri kuko iyo uheze mu buriri ukaryama urarimba buriya abanyarwanda bivugaga neza bavuga ngo byuka umuntu akira ari gukora byakira anyeganyega agenda ntabwo ari byiza kujya mu buriri ngo wifungirane wicushe inzara. Iyo bikomeye cyane kuko ushobora kuba ufite uburwayi bukomeye byarenze urugero wananiwe guhumeka neza ese nta nubwo uri kubona ko ari ibicurane bisanzwe ushobora kuba ari ibicurane bidasanzwe ari ibicurane bikomeye kuko COVID-19 yaje hakaba hataramenyekana n'ubwo bwoko bw'indwara. Ni byiza kwihutira none kujya kwa muganga ubona bidasanzwe. Kwa muganga baguha iki? Bashobora kuguha nyine vitamine C nkuko hano tuyibaha vitamine C iri supplementaire tukayiguha ukajyanywa kanini kamwe mu gitondo saa sita na nimugoroba. Dushobora kwandikira ibyo bita imiti irimo iyo bita mycolytique cyangwa se amasoofing ituma nyine utagumya kubabara ituma utagumya gufungana no gukorora cyane. Ushobora kuguha ama painkiller imiti igabanya ububabare kubera ko uri kubabara cyane urababara mu nyama zose imbavu zarushye zahiye nturi kubasha no guhumeka bakaguha noneho ama antibiotique kubera ko izo virusi zakubanye nyinshi umubiri wawe wananiwe yenda watangiye no kugira umusonga pneumonia. Ntabwo ari byiza ikigiye kwihererana uburwayi bw'inkorora n'ibicurane ahubwo ngo ni ngombwa kujya kwa muganga. Hari n'igihe umuntu akorora akamara icyumweru kigashira bakabona amazi cyaka bikamugumana umuha ibingibi twabagiragamo inama ecalyptus oya aho ngaho niba ubonye inkorora igiye kurenza icyumweru nyaruka ujye kwivuza nyamuneka. Ashobora kuba harimo ibindi bibazo bikomeye ushobora kugira igituntu ushobora kugira uyu musongo ukaba waguhitana ugasanga warakurenze ushobora kugira kanseri yo mu bihaha ukajya ukorora ariko ntucire bikaba byaranze. Aho ngaho niho kwa muganga biba ngombwa ko twihuta kugira ngo hakorwe further diagnostic. Zihe rero ushobora gukora scanner y'ibihaha bashobora gukora radiography muganga abaganga b'abahanga mu bijyanye n'indwara zo mu buhumekero bakora test zitandukanye test de labo kugira ngo barebe ese nta kindi kibazo kirimo. Inama twari turi kukubagira yego ni zose ariko by'umwihariko mu gihe ufite ibicurane cyangwa se grippe icyoroheje ushobora gukora biriya twakubwiye wabona mu minsi itatu mu cyumweru ukize saba. Iyo birenze icyumweru ubona udakira ihutire kujya kwa muganga ni ngombwa. Ubundi
twirinde twivuze uko bigomba n'inkingo ziriho ku bantu bashoboye kwikingiza bajye mukingiza abana banyu hakiri kare nkaga akaniga za n'izindi ndwara bakingira uyu munsi na COVID-19 barayikingira inkingo ni nziza kuko zisanga ziha umubiri wacu imbaraga zo kumenya amavirusi no kuyirinda kuko uyu utakingiwe igituntu ako kaniga n'ibindi umubiri wawe iyo uhuye na virusi isya itanzitse umubiri ugatsindwa vuba ukaba wagiye ikibazo gikomeye ukaba wapfa mu buryo butunguranye ibyo nibyo hanyuma Sam turatangira tugana ku musozo ndagira ngo mugire inama mugire abantu n'ubundi mwakomeje kubagira inama ariko turimo tugana ku musozo umuntu ari utarayirwara cyangwa se wamaze kuyirwara yakaba yifata gute mu gihe gitoya mu by'ukuri umuntu utararwara cyangwa se wamaze kurwara icya mbere ni ukwiyitaho icya mbere ni ukwiyitaho urya indyo yuzuye twagerageje kubabwira muri makeya ibyo ushobora gukora ariko mu gihe kandi wumva umubiri wawe uri gucika intege na n'ibyo bibazo cyangwa se n'ubwo burwayi ni ngombwa kugana kwa muganga bagukorera ibindi bizamini nk'uko twabivuze kuko hari igihe ukomeza kuguma mu rugo ukarembera mu rugo ugasanga bikomeje kuba bibi kurushaho rero mu buryo bwo kwiyitaho ni ngombwa kwibuka ko agasiporo kaba keza cyane mu buryo bw'imirire uburyo kurya indyo yuzuye ukarenzaho imboga n'imbuto ariko kandi tukanibuka ko karoti buriya ni umuti uri hafi cyane ushobora kudufasha mu gihe uri muri ibyo ufite uburwayi buriya karoti kize ku byo bita karotenoide zifasha umubiri gusohora uburozi buzwi nka free radicals ubwo buburozi bukunze guca intege ubwirinzi bw'umubiri ugasanga bwa burwayi urabufite yego ariko hazamukiyeho n'ubundi burwayi bitewe n'uko ubwirinzi bw'umubiri bwabaye bukeya cyane rero gana kwa muganga tugufashe kandi tukwiteho ubuzima bwawe tububungabunge turi kugana ku musozo Horaho Life Rwanda iyo ni iki ifite ni iki yafasha abarwayi gripe asante murakoze cyane gripe yo ni uburwayi anytime umuntu wese yayirwara nta muntu utarwara gripe uruzagukubeshya azakubwira yuko atarwara cyangwa ko utarayirwara ariko wayirwara anytime kuko n'ubwoko nyine nk'uko nababwiye by'indwara ziri virage zihindagurika nyinshi ku isi zishobora kuboneka ahantu ahariho hose mu gihe runaka rero ushobora guhura nayo igisubizo muri Horaho Life twebwe tubafitiye ni kimwe icya mbere ni inama nziza ku buzima bwanyu cyane cyane mu rwego rwo guhangana n'iyi groupe ubwoko bw'amavirusi kugira ngo tubashe guhangana nabwo niko bwa mbere twubaka ubwirinzi ubudahangarwa bw'umubiri ukomeye bimwe mu bidufasha kubaka ubudahangarwa bw'umubiri ukomeye harimo nyine kongera mu byo turya byacu ibintu bifite intungamubiri za vitamine C ihagije kimwe nko muri Horaho Life tubafitiye vitamine C iri supplementaire iyi vitamine C ni vitamine C iri naturel ikorwa n'ikigo cy'abanyamerika cyitwa Greenwood International kikaba kiri based in China iyi vitamine C ifite ubuziranenge ira accredited n'ikigo mpuzamahanga cyita ku buziranenge bw'ibiribwa n'imiti cy'abanyamerika cyitwa FDA kandi ira accredited n'ikigo cy'abarabu cyitwa Halal gishinzwe nacyo kugenzura ubuziranenge bw'ibiribwa n'imiti iyi vitamine C ni vitamine C iri natural ni ukuvuga ngo ntabwo bongeramo ibindi bintu ibyo ari byose bibi kandi ikora vuba ku mubiri w'umuntu birahagije kunywa kanini kamwe mu gitondo kandi saa sita kandi ku mugoroba cyangwa ukanywera tubiri icyarimwe ukabona resulta nziza zo kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri wawe bigatuma uhangana kandi ugashobora kwivura ibibazo by'uburwayi bwa cold na flu ibibazo by'ibicurane by'inkorora ikindi twakugiramo inama ni byiza gukora detoxification umubiri wacu ibikeneye buri gihe kurekura imyanda buri imyanda n'izo virusi zawinjiyemo ziba zabaye umwanda n'izindi bakteri niyo mikungugu n'iki byagiye mu mazuru umubiri wacu ntabwo uzareka guhura n'imyanda byanze bikunze kuko mu isi turimo haba harimo nyine imyanda isiranduye hari abatabivuga gutyo
yego numubiri wacu urandura kubera kurakora mu biri n'uruganda kugira ngo rero dushobore kwinda indwara niko dukora detoxification tushobora koza no gusukura umubiri wacu nuko tubasha gukaraba buri gihe tukakaraba isabune n'amazi meza ni na byiza ko dukaraba indani mu mubiri dukoresheje ibyo kurya amazi meza byayi byiza bikomoka ku bimera kuri herbotis kababwiyemo bimwe mu byo dushobora kubona iwacu nka eucalyptus umwenya umuravumba mwa usanga muri aheza garden resort in ibyo bimera byose twabwiraga verivienne lipialaba n'ibindi n'ubwoko bwa herbotis ushobora kunywa nk'icyayi kandi zikaba ziryoshye ariko zikanakuvura zikanagukleansinga ikindi myitozo ngororamubiri sport sport ni ngombwa mu buzima bwacu bwa buri munsi ariko mu gihe urwaye ibicurane ntabwo ari byiza gukora sport ikunaniza cyane ugomba gukora ikuri relaxing igufasha kuruhuka kubera ko mu gihe wahuye n'ibicurane umubiri wawe ukeneye kwirinda umunaniro w'ubwonko n'umunaniro uri fizike w'umubiri wawe kugira ngo ubone imbaraga zo guhangana n'uburwayi bw'ibicurane ikindi ni ukurya neza dukeneye kurya ibintu bifite amavitamine ahagije vitamine B vitamine C vitamine E dukeneye kandi ibyubaka umubiri kuko umubiri uri kugenda utakaza bimwe na bimwe ama proteine y'ingenzi cyane cyane proteine vegetale tuba dukeneye kandi nano n'ibitera mbaraga ariko bidakabije kuba byinshi dukeneye kurya amasereyale dukeneye kurya bino binyamafufu tubona ibirayi ibigori n'ibindi tukabirya ku kigero gikwiye hanyuma undi hari ikintu tutavuga cyane gusinzira umuntu urwaye abakeneye umwanya uhagije wo kuruhuka nibura hagati y'amasaha 8 n'10 kugira ngo asinzire neza umubiri ubashe kongera kurekipera imbaraga ubashe no kubaka cyangwa gukora abasirikare bashyashya bawufasha ni byiza kandi kwirinda flooder umuyaga wa wundi ubuhuhera kwa ko n'umuyaga ugukubita kuko iyo urwaye izi ndwara z'amagrippe n'ibicurane ntago ari byiza kujya mu muyaga ni byiza kwifubika ni byiza kwambara agapfukamunwa kugira ngo utanduza abandi kandi nawe kugira ngo umuyaga utakugarurira izindi virusi n'indi myanda tugomba kwifubika rero bihagije byaba byiza tugakora bath tukakaraba amazi ashyushye ni byiza nibura ko ukaraba ku buryo nibura unabishoboye wakwiyuka kwa kuri nabwiraga wiyuka ugakora half bath igice kimwe ku buryo umubiri wawe ubasha gutranspira ukarekura ya myanda ukaniyuka ku buryo bifasha ya mazuru bifasha bya bihaha bifasha cya gituza kurekura imyanda kuko iyo transpiration kitane ituma nanone umubiri uruhuka babyita sedative cyangwa soothing phenomenon bigafasha umubiri wawe kutagira amaspasme bikakurinda bya bibazo byose muri Hola Hola Life nyine turabakunda tukora kwa rubangura ni muri etage 3 muryango 302 mujye mukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi kugira ngo mubone inama nziza ku buzima mukoreshe ya kugira ngo bigere kuri benshi dore ko nta banga nta mpamvu yo kuba egoist tubihe abandi bibagire umumaro kandi mwe kuko arasaba subscribe kugira ngo ntagire ikiganiro na kimwe na cyo cyabacika buri kiganiro cyacu ni ingenzi ku mubiri ku buzima bw'abantu benshi mukore kandi like comments zanyu muziduhe kugira ngo tubashe kumenya ibyo mukeneye tubibahe tubibashakire tubibakorere turi hano ku bwanyu kandi ubuzima bwacu ubuzima bwiza bwanyu ni igishoro murakoze cyane yego murakoze nanjye ndabashimiye Samuel ndetse na Dedone ku bw'ikiganiro cyiza muduhaye ukunzi bacu tuzahuri gutaha